Ufitinga. Makumi yabere no. Wawa gushaka kugura urashaka gaba imyaka 40. 45. Akaba baburu. Ugomba gushaka abasore mu nayo imyaka. Amugaho barubaka kurenza abasore. Ni bushaka. Okay, sawa gwari wabubaka ntacyo ubwo ni bushaka. Bagushatse. Barashatse na. Ari bagabo. Bazanze gutunga imbwe bya cyangwa eshatu nibyemewe. Oya. Uva amasongi yavuga. Bake yabisaba gusaranganya wa mubyeyi. Nkawo. Rabaye. Nibyo navugaga ku mugabo ngo ufite amafaranga. Urashaka umugabo umeze ute wo? Urashaka umugabo w'umukire. Urashaka umukire? Wese ufite angahe? Kano. Na kareka nagari ibyo kano kano nako naguze. Nako waguze. Yego. Ariko wagahaye umupfumu ngo agashyire mu muti. Ukabaza ko ari imitsindo y'abagabo. Kano kano nako nigeze mu. Nta no gushaka umugabo umwe urashaka benshi. Ndashaka umugabo umwe. None se ko ariko yakosara ibi bintu. Buretse gato ngiye banze ntere kuri kare akantu. Hari ikintu kiri kunangaza. Se singoro rukweto. Kuramo inkweti. Oye bawushize mu muti no. Bamuhaye kutuntu yambaye baramubwira ngo genda ugure akana kanaka wambariraho gutya na gutya biragenda gutya banza wumve ngo ari kuvuga ati ntago ari byo ari kuvuga simbyemera afite nibindi mu hano ufite nibindi wambariye nakindi kintu no kuri ko imana giye ufite ndarahiye kandi murambwirira nigende nakindi kintu ufite ibintu nari mfite nibintu ngibi byonyine na nibintu nje mu bya byanyu bindi mu byego garuka hano na kindi kintu nje bafite nje bindi byanyu garuka hano nkwereke garuka hano ubwo munanyingura niba ari gucya kwinjira hano wanyu garuka hano mumbabarire rwose ndabifite furamu nta soni urazana brage we mu bi tunje kibiriti turebe none si kibiriti nka babibone ibintu ibintu bingi biri mu hano mikoro twumve harimo harimo ibintu by'imisatsi Ngo usubireyo. Ngwacyumve. Yego. Fata. Asoni. Wowe ibintu babizanamo burage kandi ufite ibibazo. None wowe kubikozeho saro. Nge nta kintu. Nange ahubwo ko wasanga byangiyeho. Ni ukuvuga ngo Genda uca hariya hirya. Genda uca imbere iruhande. Genda hariya bakwerekana intebe wicara. Uvuga ngo ibintu tujye tubivanamo burage cyangwa byandi bavuga ngo ntagatwika ngo abantu baratwika. Uriya mwana w'umukobwa namubonye kuva kare kuko uje unyicaye iruhande maze gutesha abantu birozi ukazi wanjye barenga 40 nta nazi umubare wawe ni benshi bamuhaye umuti rero uri wo bamufasha kugira ngo agire igikundiro hanyuma saru hari ikintu ngewe igikundiro cye aragifite uragisanganywe ariko ukajya gushaka noneho imivumo muri cyo none hari icyo ndibwibaze ni ibintu bitatu mbonye uvuze ngafite none nkibaza we azika bifite yabaza no kumara iki kandi azi yuko nawe ibyo bintu ushobora kubibona ntabwo yarazi wenda yarazi ko ari ibintu bamuhaye bitabonwa kuko abaganga barakubwira ngo afite ngo uburyo yabikoze ngo bitabonwa ariko kandi ubwo umuganga maze kurondora abantu benshi cyane ntabwo ubifite twayicarana amasaha atatu ntari nabyumva ntari nakora iki ntari nabyumva kureba kuri iyo ntebe naho yabisizeho ni ukuvuga ngo biriya ni ibintu bibi cyane bamushyiriyemo biranambabaje kanambabaje uko ajambwira arashaka umugabo yese we yayabonaga bidakora mwese murabifite mu byambariyeho abakobwa mwese muzi guha muhura n'abagabo mu byambariyeho ari kumwambaye umwanda Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho merereye mu mpande zose z'isi ndabasoje cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane kuko namwe mutwereka urukundo umunsi ku wundi uyu munsi tugiye kuganira n'uyu mukobwa witwa Fofo ndetse na Sarongo benshi baraza kwibaza ati se Fofo yageze hano gute araza kubibibwirira gusa yahageze n'imodoka sibyo Fofo yego umeze gute meze neza tangira utubwira amazina yawe wiswe n'ababyeyi kugira ngo na papa Sarongo ayamenye ishimwe mu cyo Florence yego yego Florence saro kumureye buryo ndamwitegereza ngo ndebe ko amazina avuza ariyo ari oya niyo ibyo ndabizi rwose kariyo nubwo yise ka Fofo ariko ari Florence hanyuma Fofo reka ngoreshe Fofo n'iryo rinyorohera
warabamagara urambwira uti Sando hari umuntu njye mbona mwigize no gukorana ikiganiro atari kuri ya mugabo rwose ndumva nifuza kuzahura nawe ati si uhe mugabo ati Sarungu mbere ya byose ndabanza nkubaze si wo mubonye gute namubonye neza bitewe n'uburyo wamuvugaga naga ariko ndi kumubona ego numvaga nifuza kuba nahura nawe nyine bitewe n'ikibazo mfite hanyuma mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina hari igihe umuntu abona umuntu kuri YouTube akavuga ati niduhura cyangwa se twahuye ndi kumubona gutya tubwire noneho mwahuye amaso kuyandi twahuye Sarungu nagize ubwoba bwo kumusuhuza naye nanze kwinjiramo bitewe n'ibintu nyine nagiye mbona akorera abandi navuga gatahoda naye imbyere ku rugi noneho nindi ukora uzi igitekerezo cya mbere nagize navuze ati Sarungu mwibye nko kugayiteka ntago yashye niyo yashye ukayigiye yaguhera mu nda nyine nagiye mbitekereza bitandukanye inkoko yaje kunkora ngavuga ati ha Sarungu arayohereje nyine tungakira ubwoba nkitarutsa byatari ariko nabonye ari umuntu usanzwe kuko nabonye kina n'abana aganira n'abana okay nyine ndavuga ati ibintu nukubeshya ni ibintu bisanzwe simbo n'umuntu kina n'abana nago abakina n'abana ngaje kuhemukira abandi bantu kandi nabo mbona ari umuturage ubwo rero okay namubonye ari umuntu nyine usanzwe n'abamutinya n'umuntu usanzwe urawo gusa byabanje kungora hanyuma uravuze ngo byabanje kuntera ubwoba ndetse twaje rwose numva wishimiye yuko ugiye kubonana na Sarungu nkahita nibaza iki kibazo ise ubona abo bantu bose bakorera ibyo kubera icyo wabitekereje ari ukugeza utabitekereje mbere yo kubamagara uti ndifuza kuzahura na Sarungu mbere yaha abantu bahaje reka nagiye mbabona kuri YouTube nabona ibintu yabakoreye akavuga ati Mana izamfashe sinzahure nawe ariko deni maze kuhagera ndavuga kuko ndabizi nigeze no kugusaba wowe ndavuga ati niba uzi kari bunere bya binatera abantu bagata bikubita hasi umbwire mbe nitahira hakiri kare kuko numvaga nyine nabonaga naramuka binengeye no kubyuka hari ntabishobora ariko hashize umwanya mbona ibintu ari gukora ni ibintu byiza mfasha abana raganira nabo akunda Imana akunda gusenga anyway ni ibintu rero buri wese yabona akavuga se ko uyu muntu mbona roga abantu nkaba mbona akunda Imana mu buhe bujya roga abantu kandi akunda Imana nyine ukumva biratandukanye ariko rero Sarungu hari umuntu yarozera wawe undi mama wa pampi yamu yaramuroza ajya hasa mu yanga kongera kubyuka eh nanjye rero naramutinye karaka Yaramuroze ayi waciye inkoni ngorenga hano araharengura mu rugo naye nanjye ntabwo namuroze ni igihano igihano cyo kwemera buri aho mu rugo kubiswa n'amashanyarazi ubona hano umutina mushyizeho wamuteye ikintu cy'igikoni gucyo gucyo nyine ngo no kuvuga ngo ajya ngo witwa nde mutwishimwe mu cyo Florence mucyo we ntabwo buri ababyita kuroga iya n'imbaraga ihano umuntu wazogereye Sarungu urumva nkuko wabwira Imana uti Imana ndashaka umfashe kana karanzonze andogera abana urumva andogera ubutaka ankorera iki noneho Imana kumuhigihana wa muntu ikamukubita akanyafu kugira ngo ace bugufi urumva no kuvuga ngo rero je sinigeranya n'Imana ahubwo giye ntangaga hano gatuma umuntu yisubiraho kandi ntibimugireho ingaruka kuko nanye nabo bapampe ntago yaba ntago yapfuye yarongeye yimushizemo ngo yarahaguruka no ari nundi yigeze kuzana nawe niba mwitande sinibuka ariza nabandi gato nakubaza ngaburiya nkiyo wenda umuntu yakwibye cyangwa se akaguhemukira ikintu nka kiriya kikaba cyakubangamira kuki wumva ko igihano cyawe wamuha ari cyo wamukorera nka kari akantu icyo nanga si ukuyunezeza tuvuge nk'ubuje ahangaha uhagira ahangaha ugatangira nkurura amatwi kubera ko nsuzugutsara ndashaka kugerageza ndebe ukankubita inshyi z'amatama noneho ukurimo ko nkubitizo nshyize amatama wenda kuri umukobwa sindi gutera igipfunsi urumva ba leta yavuga iteri kuyamugaba ukubisa umuntu bigenze gute kubisa igitsina gore urumva no kuvuga ngo rero kwanga bya bindi byose uri bukore by'agasuzuguro mbanza kugushyira ku ruhande kugira ngo uce bugufi hanyuma nuze kugaruka wamaze kumva ko ugiyumba kuntinya ugomba kugukora ku kantu ntabwo mba nkuroze rero ahubwo mba nguhanye Sarungu ufite utubazo twinshi ariko dufitemo n'ubwenge nuko wibaza n'abandi bantu bajya babyibaza hirya no hino wenda ariko kugira dukomeze ikiganiro reka mbanze nsuhuza abantu iminota ibiri nta kibazo dukomeze nk'uko bisanzwe ndasuhuza abantu bakurikira Gasaro TV amazina yanjye nitwa Rurangirwa Wilson
nkaba ntuye hano kuri uyu musozi wa Maranyundo ahandi mwabonye pfo ni ku kazi ahangaha Sandra ansanze mu rugo azanye n'uyu mukobwa azanye n'uno mukobwa kunsura kubera ibibazo abantu benshi bafite ibibazo byinshi bibaza abantu benshi bambonye ku biganiro byawe baramazaga ariko usara ngo twabonye wicaranye na mbogo kutamwishe ugese barakore munekereza gute abarokore benshi barantinya bumva yuko Sarongo ari umugizi wa nabi mwumva ko Sarongo ari umuntu ukora ibintu bitari byiza ariko reka mbabwire ntago ari byo ari abantu bambuye ku kiganiro twakoranye ubushize nkabanza kubabwira ku byango mu ngo zabo baransabye abashoboye kubona nomero yanjye ariyo 0787 16 37 37 muzongere namwe mu bitekerezo byanyu 0787 16 37 37 iyo nomero kuri WhatsApp barambaje ngo ese ibibazo biri mu ngo ku bantu ba cyane cyane ingo ziri mu bihugu byo hanze biterwa n'iki kugira ngo zishobore kukizisenyuka vuba vuba ndababwira icya mbere mu bihugu byo hanze mubamo na amafaranga icya kabiri ni umudendezo mufite mwagize umudendezo ngo uburenganzira bwa kiremwamuntu agira ngo rero nongere mbabwireho gatoya ku bantu bari mu Bufaransa mu Bubiligi muri Amerika muri Asia muri Sudani iyo ngiyo mu bihugu by'Abarabu mitandukanye ariko cyane cyane bari mu bihugu by'Uburayi mu bihugu by'Uburayi ingorane mwagize ikomeye cyane ni liberté mufite abagore ngiye kubabwira minota 5 ngo ngaruke nganure none ibibazo by'uno mwana yimo kwibaza nangwe nibyo muwa mwibaza kenshi Sarongo ntago ari umurozi cyane cyane abarokore mutinya mufite ubwoba abarokore mwamaze igihe kinini cyane muri mu bintu byanyu byo kumva ko udashobora kwivuza gakondo ngo Imana izaguhana ariko mumaze igihe kinini musengerwa y'abantu mfasha n'abantu bananiwe amasengesho atafashije ahubwo Imana igukiriza bwite dore Sarongo ari hariya nturebeyo dore inzira igukizira aha ngaha uti woya uriya nabonye yanyica uriya nabonye yakwica umuntu ntabwo ariko ndi umurozi kandi ugomba rwa mu barozi ahubwo mpashya abarozi babangamira ibyanyu uko benshi mwararozwe mufite amarozi mufite zanyabinyi mufite n'amahembe babateza yewe ubikuraho subwo nigiye mu ruzi cyangwa nigiye umuvuzi ubavura ibyo ngibyo mu rwaye ni kuvuga ngo rero mu bihugu byo hanze Sandra bahura n'ikibazo cy'uko ingo zabo zigenda zisenyuka vuba vuba umugabo arongora umugore bakavana hano muri Afurika agera mu Burayi hari abakobwa basa n'uyu nguyu bamaze kwihindura ukuntu ariwe twese twatihinduye bato batoya bikozeho urumva agata wa mudamu we mukuru w'imyaka 40 abawinyarihinduye se oya ntago yihinduye agasatsi ke gakoze neza none umugabo nawe utihaye icyubahiro ugeze mu myaka 50 ukumva ko ushaka abakobwa bangana gutya bari mu myaka nkingi itari mu myaka yawe urumva kandi uyu mukobwa uri mu myaka nkingi ntago yagukunda wowe ufite muri iyo myaka agukunda kubera ko amafaranga yawe amafaranga yakarebereye urugo amafaranga yakafashije abana bawe urajura yawe uyu nguyu umugore ngo ugiye kumurongora numara kumurongora wataye urugo rwawe muzamara n'amezi atatu urugo rwawe narwo rusenye ukumva ushenye isuro zingahe ebyiri ibyo ngibyo ni ibintu bibaho ku bagabo bufite uburaya bwinshi mu bihugu byo hanze iyo mwataye abadamu banyu mwubakanye abantu mwashakanye byose bishoboka mugakira ubukire bwawe uriho urabutagaguza wowe mugabo cyane cyane ko bakobwa muri kino gihe bamaze kumenya aho abarozi bari babarogera bakabaha imiti mukihindura mwamara kwihinduranya abakobwa bagatwara imitima yanyu mwebwe abagabo ni mwebwe ndimo kubwira n'abadamu ndaje magaruko minota 5 bampaye asigaye ngira ngo 3 muri minota bampaye rero nashaka ko abagabo kakanya ndimo kuvuga ahangaha vaho ngaho kwa maraya wagiye ugaruke usubire ku mudamu wawe afite imyaka 35, 38, 40 ugaruke mu rugo n'abari abana bawe utaye bazagira uhe burere mu bigo by'abazungu aho ngaho ese uzagaruka mu Rwanda utubwire ngo umuryango wawe warawuciye byagenze gute washakanye n'umunya Senegal washakanye n'umunya Libya washakanye n'undi kandi hari undi mwavanye mu gihugu uri umurundi wavuye mu Burundi mu bashinga ntaye hakurya hari ugeze mu gihugu cy'Uburayi utaye umudamu wawe ugiye gushaka abandi cyangwa utaye umugore wawe muri Amerika cyangwa umutaye mu Bubiligi aho ngaho ugarutse mu Burundi kurongora umukobwa wahasize wahabonye mwabyirukanye ngo amaze kubera ko ubonye kisize amavuta utakaguriye kisize amavuta utagahaye umusanze yarasa neza wowe uhagere ayawe noneho unanirwe kuyakura mu mufuka ngo yamuhe isige kandi n'abandi nawe ayakeneyeho nta rukundo ruhari garuka ku rukundo ibyo byose mujyamo ni ukwibeshya mwubaka ingo nushaka biri ubijyemo ariko urugo rwawe ruterereye rumeze neza abadamu namwe mwataye ingo zanyu mukabona abasore baba basore nabo bakaraza imisatsi
bari muri iyo bihugu bisize amavuta bavuye naha ngari bivurivundi by'abasore bavuye muri Afrika ari bivurivundi basa nayo bageze iyo ngabona amafaranga waramukundiye uko yasaga eh waramukundiye uko yasaga wa mudamu wanzu kata umusore ukajya kureba abandi cyangwa atumugabo wawe ngo giye kureba nawe muri mu burayi ukatumugabo wawe ukajya kureba abandi kandi mwarabyaranye ukamusigira abana cyangwa abana ukabajyana ese abo bana bawutwaye ku wundi mugabo uzashaka muri ubwo buraya bwa burimo icyubahiro ufite ni iki uri umudamu ufite abana mu nzu uwo musore wo hanze azakunda abana bawe nkuko umugabo yakabakunze cyangwa akakundanya muri abantu babiri mufite abanyabana ibyo bintu ntago ari byo ndavuga ikirimi ururimi rw'ikinyarwanda muri ho muranyumva neza ndashaka kano kanya nkivuga aha ngaha muhinduke cyangwa se abagore banyu bazabandegere kuko bashoboye kubikora bakabandegera mwagarutse mu ngo kubera ko munamwe mutazi n'uburyo mwazigarutsemo wenda nahuye n'umudamu wawe arampanda gusengera neza uragaruka mwisubireho abandi n'abantu mwagize urukundo rwinshi mufasha abantu mubaguriza amafaranga bava muri Afrika baza mu Burayi ageze arakora yarakwibagiye kandi wowe warakenye ubu ngubu ntabwo yagusubije urukundo rwawe nk'uko wamukunze ukamufasha ntabwo abantu urukundo rwabashizemo sandrom ni ukuvuga ngo rero muri kino gihe urukundo rwashize mu bantu isi ikeneye kwigishwa ibintu by'uburere mboneragihugu n'imiryango ikeneye kongera gusubirana abantu maze icyumweru kimwe biri bitatu bine murangije muratandukanye mwari mwakoze mariage kubera ko ngo mwebwe abagabo mwamaze kubona amasunku ku ruhande eh mwabonye amasunku y'abakobwa bigize amasunku n'amasunju we ndaguri babonye tatuwaje babonye amatatuwaje nkaya ngaya urangije urangije ni ukuvuga ngo rero we ntabwo urimo nivugiraga niho ndatanga urugero simbizi byawe simbizi ndaza kubireba neza none rero mwabagabo mwe nawe mwabadamu ni mugarura urukundo mwari mufite wa mugabo we kakanyanyagira usubire mu rugo rwawe wa mugore we nawe wataye urugo rwawe subira mu rugo rwawe ugende urebe umugabo wawe hariye aho ari n'abana bawe abana bawe uratuma bajya kunkura umugi abana muri iki gihe babonye ababyeyi mwabavuye iruhande uburere bwabo barabubura bajya kunkura umugi n'itabi n'inzoga aho ngaho mu bihugu byanyu haguriyo ngiyo bataye umuco kubera gahinda ko ababyeyi mudafite umwanya wo kuba biruhande no kubabwiriza ubutumwa bwiza butari bwa wundi bwanditswe n'amatayi mugomba kubabwira ubutumwa bwanyu kwanza bwa mbere kubigisha umuco gakondo no kubigisha uburere mbonagihugu n'uburere bw'umuryango umwana yicara gutya umwana yubaha ababyeyi bose umwana iyo ugiye ku ishuri witwara gutya na gutya umwana ugeze muri rubanda witwara gutya na gutya ntago utuka ababyeyi umuntu yakubwiye ngo haguruka ku ntebe ndi yicare urahaguruka urumva ubwo ibyo byose abana bagomba kubimenyeshwa n'ababyeyi umugabo usiga ugera mu rugo gahita akabari wirukanka mu rugo wajya ngo barahakuruze baguteje inyatsi zo kutaba mu rugo rwawe izo nyatsi zo kutaba mu ngo zanyu rero muzireke niba urufate 2 hours amasaha abiri cyangwa atatu uri mu rugo nurangiza ugenda ujye mu kabari ugaruke muranyumva neza murimo kukanura amaso niwe ndababwira munde bagutya mugafungura mukanungiza amayinite yanyu mwa mwasa ngo byo mu kuvuga gutya n'ibyo ngibyo ndimo kuvuga ngo n'ibyo ngo byeze ngo ariko ngo se twabikorera iki ngo se urabivuga wabikora iki ni uburwayi ndabivuga kandi ndakaye mfite n'umujinya mwishye sandura amasaha yadufashe uzafata undi munsi kuko yo nteye itoci yanjye hariya muri biba bihugu even na hano mu Rwanda naho birahari ariko bo mu Rwanda njya ku maradiyo njya ku mateleviziyo nkagerageza kubabwira ariko kuri internet byadufashije internet yaraje nk'iyi yawe uza ukampa no murongo kugira ngo mbwire abo hanze batajya barebumva radio kuri za FM cyangwa ku mateleviziyo bakoresheje ino mirongo ni ukuvuga ngo rero umunyarwanda umurundi dusa naho turi abantu bumva ururimi rumwe mwese muranyumva n'abaswayira aho ngaho bamwe muzi ikinyarwanda ubutanzajya mpindura mvuge no muzi n'indimi kugira ngo munyumve neza ariko cyane cyane ndashaka mwebwe abanyarwanda munyumve mfite umujinya mwinshi w'ikintu mwikora biriya nkora nibinyoburira kubikora hari ibindi byinshi mba nirengagije uranyumva kugira ngo urukundo no gukora n'ubukire bitangirira mu muryango hasi biza ari uko umugore ahuje n'umugabo amaraso y'abana n'umugabo ni ibintu biri aho hafi aho ngaho byunganirana kandi byegeranye hafi umugabo w'icyubahiro ntabwo ari umugabo umara amasaha 28 mu kabari 12 ukayamara ku murima ukayamara mu kabari ntabwo ari byo fata amasaha nk'atatu banza uyatware he uyatware mu muryango wawe wewe watandukanye n'umugore wawe akanya mushaka gushaka gatanya
mubireke muyicishe mu ikaramu mwongere musubirane kuko nundi wese uzaje gushaka kankubwire urugo rwa rwakunaniye kujya gushaka undi mugore ntago muzabana ushoboka kukuriya yakunaniye ariho wagukundaga ugiye gushaka undi wowe wakunze kandi wowe wakunze si ugukunda kunda ugukunda uko ukunda kunda abandi ufite imyaka 60 uje gushaka umukobwa ufite ingahe 20 no wabaga ushaka kugura urashaka gaba imyaka 45 akaba baburu ugomba gushaka abasore mu nayo imyaka amugabo barubaka kurenza abasore niba ushaka okay sawa gwari wabubaka ntacyo ubwo niba ushaka none se kubashatse none se kujya ushaka umusore uzaje kubashatse kubashatse uraza gusenya ingo z'abantu eh nago we ngushaka kubashatse ndavuga abagabo baragushatse barashatse nabo bagabo bazanze gutunga imbwe bye cyangwa nibyemewe oya uva amasonjo yavuga make yabisaba gusaranganya wa mubyeyi ntawe babaye nibyo navugaga ubwo rero niba ari ubonga bamushaka yasenye nyinshi impamvu utagikunda abasore se niyi mama niba mikayire ngabona abandi abasore nawe bariya cyabariya nabasonga rero umva niba gishaka gukora bashaka kujya ibyo batavunikiye bambura abantu babandi bakora ubuntu bw'ubuhemu nago rero abo ngabo ari abagabo umugabo ugikintu yavunikiye bujya niwe mugabo abazi no kubaka urugo rwiwe yego eh hari abandi ntavuzeho ariko ubutanza bavugaho gato hari abandi basore bajya kureba abadamu umudamu wiyubatse wamara kwibaka umusore akaze w'umusonga rere ngo arashaka kuzi wawe ngo mubane kumafaranga yawe ukamugurira imodoka wa mudamu we waravunitse wamara kuvunika wa musore akajya afata umutungo wa usahura utwara hanze mu bandi bakobwa aba badamu namwe murahari muravunika umusore akaza akabeshye mukobwa umudamu ugenza gushaka akagenda akakwereka inzu ya sarongo arimo kubaka itari yuzura wamara kwijyamo nano mu Rwanda muriho muranyumva mu nkurikire ibyo ndimo kuvuga iriya na hano murahari kakwereka inzu ya sarongo ngirabura madirishya abiri ngura irabura ne wa mudamu wigenda ukore cyane uzana amafaranga dufatanye kandi nza kweretse siye tugeze yewe abana mvuye mu musingize ku madirishya nawe uzana amafaranga kugenda ugafata amafaranga ukaguza no muri banke ngo umusore wanjye ngo yarubatse ngo inzigeze ahangaha miliyoni 20 ukazifata cya 15 ukazihumbwa uwo mugabo ngo arangize inzu ya nyoko kujya utagenda ngo yasose kujya utagenda ngo urebe UPI umugabo utinyereka UPI yawe umutinyuka kubera ngo ngo ngiye kumubaza ngo UPI cyangwa iki kibanza ngo nicye nkamugenzura ngo yanyanga ngo yavuga ko ndimo kumukontorora gira amakenga urebe koko ugenze umuntu arankunda koko ese iyi mitungo arimo kunyereka niye ko twese twamaze gushikwa n'ibintu duhumirije ntuna banze ngo nagenzure barangiza akaza niwe ucuruza mobile money niwe wahingaga ugafata bwa butunzi bwawe wari ufite bwose ukabuha umusore wamara kumuha akaba agasanga wakunda akabura disapi akahita anyerera so be careful cyane cyane ku byingo n'inkundo urumva abakobwa muri bameze gutya bayisiga bagasa neza ntimugire ngo amafaranga yawe bayapfushije ubusa imitima yanyu bafite ubushyuhe ntabwo pfa kugenda gusukura ipantaro ngo wapi nawe uri kubyemera akumayini nibyo neyise umuntu aza kurataho n'iki ni nawe urisha muri shakira abagabo bakuze oya ngiye ndashaka umugabo nago nshaka ushaka umusore ufite imyaka n'ibitekerezo ushaka umugabo ufite imyaka ingahe eh 70 yampaye uwo nguwo se uwo nguwo iyo ngeze mikro tubwire sana oya tureke brag icara ni urumva ndashaka umugabo ufite imyaka nk'ingahe nubwa mbere muye nawe nishimiye kumumenya ibyo bamutekerezagaho ntabwo ariko nabibonye nanagize ubwoba bamvugana wenda nanjye arangusha uraninyoye Sara ngo ndi hano mfite ikibazo numvaga nshaka numvaga ndi gushaka ngiye ndashaka umugabo waje ufite ikibazo ibyo nabuze mvuga ushaka umugabo uri serieuse ya ndi serie ntabwo ndi kubeshya ndashaka umugabo maze igihe kinini ushaka umugabo yego ndashaka umugabo waramubuze ubuse nicyo cyatumye uza nano fofo uvugishije ukuri cyangwa njye ndumva ari gutebya reka mbanze mu bantu ndagukubeshya sado nagusabye kenshi ko nshaka kugura na none se mito nibaza icyo kibazo umugabo umushakira kwa sarongo ntago umugabo atangwa n'imana niko mbitekereza tangwa n'imana na mumana narasenze nawo nasengiye ariko sarongo ndakeka abantu benshi bavuga ngo na sarongo ibintu ngo serivisi za sarongo ntago zikora none uyu munsi nshaka kumenya sarongo ni muntu ki koko niba ibyo bavuga ari byo nshaka kumenya sarongo koko
ukaze muri service atanga se bira salon gatangamo niza bagabo none urashanga umugabo uva hangaze njye mbitsa abagabo niwe niba hari ibyo utanga bagatuma babona abagabo ubwo nyine nangira bimari ko ngende ushaka kumuti yego izo service urazigira oya jewe jewe muri service ntanga ni service nyinshi ntago ntanga abagabo cyambere gitanga umugabo nibyo nahoze nigisha cyambere witwaye ute abantu bakubona gute muri society wanye gute nabo abagabo mubana nabo abasore mubana nabo hafa musara bakureba ushaka ufite gahunda aravuga ati uyu mukobwa ageze mu kigero cyane shaka kujya kwita rete urumva ngenda nta kibazo ni kuvuga ngo yabuze uko abivuga ngenda naribi kujya kunyara rwose yukana ndashaka kujya kunyara yego dukomeze ihute buriya hari indangagaciro ziba ku ruhimbi ku bantu bababwiriza yego na padiri ari ku ruhimba tumwe muretse ndaje gatongiye kwihagarika na padiri cyangwa pasteur yambaye karuvati afite bibiri arimo kubwiriza yahagurutse ya Yesu ndasaba imari ari ati ndafashwe icyo gihe abari kibazo ariko nawe ngusiga urwara na pasteur ariko ngo garuke ho saro muri iyi minsi gusiga kubitagura aba pasteli koko ubundi kubera icyo usiga urwana ko tukumenyereye ngo bitonda ntabita nabita ukajya mu murimo w'Imana bajya kwibeshya abo nibo nibo ntakazaho imbaraga zanjye nkabahana nk'abana ukabukubita koko gusanga umwana w'imyaka 15 ngo yabaye pasteli atari yajya no kwiga 15 kandi ari umugabo ngo wakubise ni umugabo kareka ni umwana ni mutoya afite ntabwo yangize 23 nini ashaka ko yego ashaka ko ari umwana muri iyo myaka ariko mu mwuka wa mugana ari mukuru mu mwuka ziri mukuru gute arahurega buvuye kugira ngo uje kuba pasteur yego ndabyemera uba na pasteur gira uburyo buba hamusarungo wikwirirwa umuvuga ku gasozi ntabwo ndi umuntu wo kwirirwa mu bataranga ku gasozi babuza abo kuvuga se babuza abo guhanurira sikuvuga ngo sarungo ngo yavugiye mu muntu sarungo yakoze ibi ngibi yenda birambiwe niyo mpamvu ubona nicire nk'ahantu nkasanga wicaye urimo kuvuga amateshwa nkabira nasanze ntabwo nkorohera cishami twigarukire muri serivisi dore wa mukobwa yagarutse arega humura wiye kure humura wabagize ubwoba ukaba utangiye kunyaragura ubwoba humura ugira umutima hamwe kuko biragoye we rega hari gari benshi baba bumva kwinjira hano ari nk'iki batabikora ari nk'icyaha baba bakoze ubwo rero nanjye urumva ngomba kugenda gake nikandagira gusa ariko ikibazo cyanjye cyanzanye rwose sarongo niba hari inama wagira cyangwa ari ikigomba kumfasha yaje mu ruhe rwego yaje kunganiriza kuri yaramamagaye yarambwiye ati nk'inshuro nk'eshatu njye mbanze no kugira ibya bindi umuntu yifuza kukubona ati nyamara ndashaka ko tuzagera kwa sarongo tugakorana ikiganiro ese ushaka ikiganiro kimeze ute njye ndumva nifuza kuzamubona rwose atari ibyo akora bikantangaza nanjye nkabona niba koko ibyo binyoni shaka mu bikubite bigira hirya ibyo kujya mbere ubumura ni ukuvuga ngo nuko niko rero kuvuga uti reka muzane ariko mu by'ukuri iyo serivisi rero yashakaga ntabyo yambwiye ngenda natunguwe nanjye cyambere agomba kureba mu myitwarire y'abagabo bashaka iki kugira ngo azabone umugabo muzima mw'inama yego ni kimwe icya kabiri jyewe umuti ntanga ni ugukuraho inyatsi yatuma yaba warazinzwe ntubone umugabo washakaga ugomba kubona umuntu muhuza mu bitekerezo ukabona umugabo utari inyatsi utarimo gushakaho indonke kandi ntushake cyane guharanira ngo ngiye ndashaka umugabo ngo ufite amafaranga urashaka umugabo umeze ute wowe ushaka umugabo w'umukire ushaka umukire wese ufite angahe ese nubwo natafite cyambere se ko mfite urukundo ufite urukundo ese cyambere washatse urukundo ntabwo nshaka urukundo ndashaka umugabo ufite amafaranga ngiye nzapfe nabi narigeze mbona icyo nifuza se kubera ko wabaye iki ndashaka ibyo nahoze nigisha se ibyo nigishaga wabyumvaga nabyumvisha ariko ndashaka kuvuga ngo rero umugabo w'umukire ushaka barahari bakunda abakobwa kugira ngo batoya nkawe akavuga ati ndashaka azanyubake abo barahari ngiye ikintu ngukorera ngo uhe umuti utabangamira umugisha wawe w'abagabo ukuraho inyatsi zituma utabangamirwa n'undi muntu waba warakuzinze cyangwa ukoze ikibi ariko wowe niba uri mu murongo muzima nkabo ndi mu murongo muzima ni ukuguha umuti utuma ubona ibyifuzo ukabona amafaranga ugakora icyo ni kimwe warangiza ukazabona n'umugabo ushaka urumva muko urahangayitse kandi uhangayitse ukiri mu myaka mito none urumva none abagabo bose urabahaza ukeneye umugabo yashyiremo metero urabona ushaka kunyegera
No, nyene yo mugabo be. Iki nico gihe nyene tuwa. No kuvuga ngo none se. Mbere ubundi yambwiraga ka bagabo atashobora gutunga umugabo. Uretse gato. No kuvuga ngo wowe urashaka abagabo ariko abantu abapfumu wagiyemo ko baguhaye imiti nta wabonye. Nabagiyemo ariko nabona bonye. Wagiyemo nta wabonye. Ugiye no mu bapfumu mwa? Nabagiyemo nyine bitewe n'ubujye nashaka kuguma umugabo. Ndavugana isarongo bitewe n'ibintu nabonye akora wenda ngiyemo we yamfasha kuko abandi nigeze babona banyuraho nta kintu wigeze bamanya. Tukiraho saro ahise tumamaze ikibazo noneho ibyo uyu mukobwa biteye ubwoba. Wagiye mu bapfumu gute fofo du iyo histoire tubwana. Nabagiye mu hajye hari foto wamfotoye. Kare. Nabagiye. Cyari burag. Abapfumu nigeze njyamo. Aka kantu wambaye ko karimo bakinitse mu miti babwira ngo karimo imbaraga. Kano na kareka nagari byo kano karu nako naguze nako waguze yego ariko wagahaye umupfumu ngagashyiremo umuti ukabazo kari imitsindo y'abagabo kano kantu nako nigezemo nani ugushaka umugabo umwe urashaka benshi ndashaka umugabo umwe kano kantu nakanje nako niguriye nagushaka umugabo umwe urashaka ibyifuzo byawe wasabye kugira ngo bagufashe wasabye kugira ngo ubone abagabo bagukunda bakwiyumvemo saro ngo kutari kunyivaga kantu nakanye nakintu kikarimo nikazima kameze neza none uko mbwaho karimo imiti kuna muntu nigeze njya mu roga nari kwa karagiye imiti nizi nkweto zawe ubwo ni kwa kundi wirirwa ubeshya abantu nguravura cyabirirwa bafata igira zani yo ngofero yange sha namba ari hano ndebe mu ngofero rise na se nirimo amademoni nibi ri butume ibintu bimfata bikemera so ko mfitemo ngaka nakanye rera kaguze nakunwa kuramo urema kantu kanye ngenda nakwiha ko mubwira ibyo mbona ntubyumve byo mbona inkoni nini irimo amadayimoni zana nini nta amadayimoni ngira akira zana ngo akira yo ngo akira akira none kuki uhakana deba hariya mu nkweto zawe kunda uriyo nkweto funda nini niri mu nkweto rakintu kirimo nge nambaye inkweto yonyine ari akantu wambariye kuri zo nkweto nta kintu nambariye mu nkweto reka reka nkubwire kankubwire unyumva wowe wintera umwanya mfite umwanya mutoye no kuvuga ngo basanda akantu bakinitse mu miti baramubwira ngo azabona abagabo bamukora ase wako biriserie nibyo nibyo nago igize njya mu wapfumu ngiye kari akantu uzakambare wamaze gukazana hari iwanje ukazi bakinike mu miti gavane uko imiti baguhaye irimo nta kintu yagufasha yeso ko nabantu je nigeze cyangwa baguhaye imiti mibi ya yindi mbese yamuteza n'ibindi none se kari ko yakosara ibi bintu buretse gato je banze ntere kuri kari akantu hari ikintu kiri kunangaza se singora rukweto kuramo inkweto nago ndi buyikure yewe nangwe turukweto nambaye nakintu kirurimo ugahakana ko utagiye mu bapfumu pfumu nigeze njyamo nabe numwe dore nkuremo n'urundi kanu nakakumete k'abakobwa nambaye nakindi kintu kagukanuka no kuvuga ngo urakabona urabona ntiyahakanaga saka saka rugasanzwe aka rugasanzwe ko kugura abakobwa uretse uretse wimvugiramo mfite umwanya muto araho nshaka kujya urumva Sandra kano kantu nako bakafashe bakinika mu miti abakobwa bakino gihe ibintu ndimo kubabwira musigaye mujya mu baganga bakabaha n'imiti mutazi zaje batera n'imikoshi no kuvanga imiti aba yapfuye kwinikamo no kwerera ko ashyize mu miti ariko wenda ashyize mu miti y'amahembe muri zanya b'ingyutanazi ikaba bijya gukukiramo nta muti w'umugisha ashyizemo karimo imiti itari myiza vanamo asa kantu kanje ko nahantu nigeze nkajyanira gakura vugisha ukuri peshera kano kantu nakanje bagiye mu gift nako kazanye ninde wagabone wo mugabo nako umugabo wakamaye mu gift wakaguhaye nta kibazo ni gift ariko uri ya bintu uri ya mugabo yagashyizemo ngo kambara hanga uzi cyo byabisobanura kwambara bino bintu ku maguru su numurimbo eh oya ntabwo ari umurimbo cyakira ntabwo ari umurimbo ayiste cyo bisobanura ariko abana babo bakoga bamwe ntabwo babaza impamvu bambaye ibintu ku maguru ariko ibisobanura byabyo ni byinshi ibyo nibyo sinshaka kubivuga kuri kamera nzabibasobanura ariko akenshi abantu bambara buno ku maguru ni abakobwa b'abanyamafaranga avuga ngo jyewe nduw'agaciro kenshi icyo gisobanuro cy'akano kantu umuntu ukambaye ku maguru nduw'agaciro kenshi urumva nduw'igiciro ndi umuntu wishoboye ndi umuntu ufite byose icyo gisobanuye cyo kwambara zahabu ku maguru hanyuma ngo rero uyu mukobwa kano kano ko yakajyanye kubavuzi bagashyiramo ibintu byinshi none se ko sarungiye ari kibyo ndi kwibaza warakubwira uti nge nta muvuzi n'umwe nagiyemo yewe niba bihakana reka nabihakana nkora iki si kimwe aka ngaka nakantu gasanzwe urakabona
ariko gye namubwiye ko kaguri karimo iki karimo imiti y'abavu kandi wari kubihakana nyirako nyirukukamba bitonda arabihakana nyine na kare yabihakanye arakamaye naho kari ibintu usanga kumeshura umurimbo usemvuga ngo ino saha yange gutya nagutya cyangwa ngo mvuge iki cyangwa umwe ngo imupira wawe bawushize mu miti no bamuhaye kutuntu yambaye baramubwiye ngo genda ugure akana kanaka wambariraho gutya nagutya biragenda gutya banza umve ngo ari kuvuga ati ntago ari byo bibi ariko ugasimbyemera afite nibindi muhano ngo Ufite nibindi wambariye. Nta kindi kintu no kuri ko Imana ngiye mfite ndarahiye. Kandi murambwirana n'igende. Nta kindi kintu mfite ibintu nari mfite nibintu ngibi byonyine. Nta nibintu ngiye mu byo byanyu bindi mu byega. Garuka hano. Nta kindi kintu ngiye mfite ibyo bindi byanyu. Garuka hano nkwereke. Garuka hano. Ubwo munanyingura niba ari gucya kwinjira hano wanyu hano. Garuka hano. Garuka hano ngufashe. Garuka ngufashe. Nagarutse wapi? Fuka mu hasi rero unyubahe. Mana we. Fuka mu nyubahe. Mutubabarire rwose ndabifite. Furamu. Ntabwo biri serious. Asoni, urazana buraga mu bintu biri serious. Wese ibi bintu ni wowe biteza ikibazo. Ni ukuvuga ngo uracyari umujyambere. Ntizazagira umuntu wongera gushuka. Urumva mukobwa? Yego. Ntizazagira umuntu wongera gushuka. Yesu mwiza. Ngo bagure imiti itari yo. None se kibiriti nka Babibonye ibintu bingi birimo hano mikoro twumve harimo ibintu by'imisatsi Yesu Uzi gisobanuro cyabyo Uzi gisobanuro cyabyo Uzasubireyo Aka kashanete kawe nta kibazo gafite No kuza kuguha umuti wako utuma utazongera kwica ibintu bikarimo Aka ngakana ko waguze nta kibazo gafite ariko bikarimo ni bibi Urumva Yego Urumva mukobwa? Yego. Sara ngo ntabwo ari umurozi ari umuvuzi. Urumva neza? Bino bintu by'imisatsi bagubwaye. Bakubwiye ko twaye ubwenge, urumva? Ngo bw'abagabo bose. Siko bakubwiye? Niko bakubwiye. Ngo ubwenge bw'abasore bose ngo ukoze iki? Ngo urabyikoreye, ngo nubwo uzajya ubatekerereza, ngo batwarire gutya nko guhashyira mu icupa, ngo urababite ibitekerezo byawe byo mu bwenge ngo akore iki? Ngo acyumve yego ariko buryo ushobora no kuzasara fata ibintu byawe usubirane ndaza gukubwira ibyawe uve mu kiganiro ugende gutari hari fata asoni wowe ibintu wabizana mu burage kandi ufite ibibazo none wowe kubikozeho saro nge nta kintu nange ahubwo ko wasanga byangiyeho no kuvuga ngo ngende gutari hari ngende gutari imvi ruhande genda hari abakwereka intego wicara. Uvuga ngo ibintu tujye tubivanamo brage cyangwa byandi bavanga ngo hagatwika ngo abantu baratwika. Uriya mwana w'umukobwa namubonye kuva kare. Kuko unyica iruhande maze gutesha abantu birozi. Ukazi wanje barenga 40 ingahe ntanazi umubare wawe ni benshi. Abaganga babaha imiti ngo muyigendane ariko mutazi imiti babahaye kuko iragufasha. Ese koko uyu muti bampaye abantu benshi mwambariye ku miti Abantu mwenshi mugenda ni imiti muzayizana inyisuzume n'insanga ari umuti muzima ntago nzaguhunda nzakureka Kubonana na Sarongo n'amafaranga make cyane uzaza nkufashe imiti yawe ndebe ku nyisuzume nyigenzure kuko bashobora guha imiti izagutera inyatsi ubwo bakayikubishura 200 None se sa ngiye ari kintu n'ubwo nkuriye bafashe umuti musatsi urumva imisatsi arayifata arayogosha kandi bigaragara ko iriya misatsi yayogosha abagabo akagenda yipfundikiranya akayihora ese ubwo bakogosha utabyumva uri umugabo ibigabo byanywera amayoga byisindiye ese uriya musatsi ko mbonye atari uwe ntabwo ari uwe yiyogosha ni ukuvuga ubwo nanjye twazanye byangiyeho oya ntabwo byakugiyeho ntabwo byakugiyeho umuntu ni ukuvuga ngo abagabo benshi iyo bararanye n'abadamu cyangwa n'abakobwa afata umusatsi akawukogosha yamara kuhogosha akawuboheranya uko awuboheranya abangu barakuboshya kwiboheye cyangwa kwibaburiyeho urumva none mukwa kukwibaburiraho yes uwo muti ni mwiza ko wenda yakwibaburiraho ukamukunda ariko uguhaye umuti aguhaye umuti bwoko ki ntago bamuhaye umuti rero uri wo bamufasha kugira ngo agire igikundiro hanyuma saru hari ikintu ngewe igikundiro cye aragifite bagisanganywe ariko kajya gushaka noneho imivumo muri cyo none hari cyo ndibwibaze ni ibintu bitatu mbonye uvuze ngafite None nkibaza we azika bifite yabaza no kumara iki kandi azi yuko nawe ibyo bintu shobora kubibona ntabwo yarazi wenda yarazi ko ari ibintu bamuhaye bitabonwa
kw'abaganga barakubwira ngo afite ngo uburyo yabikoze ngo bitabona ariko kandi bw'umuganga maze kurondora abantu benshi cyane ntago bifite twayicarana amasaha 3 ntari nabyumva urumva ntari nakora iki ntari nabyumva uko giye ubwa mbere gukora aka kazi nuko naritsiritse giye ubwa mbere naritsiritse nitsitse amaruzi y'abaruzi bose babaho ku isi nta wanteza ihembe nta wanteza rubare nta wanteza izo za kibuye nta wanteza ibiki byose haba ku mubiri no mu kirere cyanjye kuko n'abaruzi abaganga baraturoga abandi baganga baraturoga urumva no kuvuga ngo rero giyewe nkanjye ushobora kurondora nkamenya ngo wowe Sandra hari n'ikintu kikurimaho ngaho cy'umupfumu yakoze ngomba guhita nkimenya ariko wewe kuri umunyamakuru wigendera kibaramutse ari kibi ushobora kukikubwira oya kivuge wibwira ku Rwanda atagiye na ingenda ni biruzi tambeshira nawe nkurondore ndondora nawe nkubwira ibyawe mbimbwire ko mbona utangiye guhinda umushyitsi oya je bimbwire pe ngera aho nyajya muri byo gibyo nukuri nawe ngewe ndumva sha umura ntabwo ngiye kurondora ntabwo bijyamo wa wasenze ukagwira imana amasengesho ni nabyiza ariko uzaze ngutsirike batazakuroga nta rukingo ufite mu mubiri koko se mfite urwa covid mfite urwa covid ako saru tuve mu mikino nokuri none ndibaza ishenete umuntu arakambara kandi tufata umuriro none ufite ubwoba bw'icyo biriya bintu byihorere ni ibintu bye bamuhaye yambariraho ukuvuga ngo ngiye icyo nsobanuye ndakisobanuye ariko ikibazo ni kimwe umukuye mu kiganiro nge ari ibibazo byici nari mfite byo kumwibariza ese yabagiye bate ese ninde wabimuhaye ese uzamukoresha ikindi kiganiro no kuvuga ngo kureba kuri iyo nebe naho yabisizeho no kuvuga ngo bya ni ibintu bibi cyane bamushyiriyemo biranambabaje kanambabaje uko ajambwira arashaka umugabo yese we yayabonaga bidakora ya mari giye akabona ntibikora ariko nyine impamvu bidakora nuko berako baguhaye itari byo baguhaye ahubwo ibikwiciro mahirwe n'umugisha urumva no kuvuga ngo rero impamvu birambiwe nuko abifite ariko bamubujije kubijugunya niyo kondisiyo babanza kuguha ntuzabijugunya utambwiye ntuzakijugunya hangaha none kwa bifashe buriya ni ntangaruka byamukiraho yewe umuti mwiza ari abantu baje bakandeba iwanjye bakansura akambwira Saro ngo dore umuganga yampaye umuti nawuvanye Tanzania cyangwa nawuvanye hangaha nashaka guyu uyu muti wanjye ni muzima ahubwo uyu muti yaguhaye ni muzima uyu muti urakurinda ibi nibi uyu muti ni mwiza uyu nguyu yaguhaye wundi ni mubi sigarana uyu nguyu ukora iki ujugunye urumva ujugunye no kuvuga ngo rero tujye tuva muri blague tuve mu bintu byo guseka ibintu nababwiye mwabyumvise cyane cyane abantu bari hijyano hino nabo mu Rwanda mufite ikibazo cyo gufita abango mfite umuganga n'umwana warayo uvutse ngo ni umuganga ukagenda ugasanga akantu hariya mu bizu by'ibyatsi katishoboye ukaraguha umuti w'umugisha ni gute wowe gira hirya umuti turaza kugwa ariko yanasazi urumva uratangiye kandi urongera kandi ndakumira nabi no kuvuga ngo urumva wowe hari kwamuteye nibisazi ntago ari gyewe bisanzwe byaramusarishije bisanzwe byaramusarishije n'ese saru hari kibazo ndibwikwibaza uko none ko twicaranye imbere yo tutari wabonye ko uretse nabanje kumva gende umuntu mukuru uzubwenge ndabanza kumva nkumva ibyunganiriza nkumva ikikuzanye nkareba n'impamvu zikuzanye nkaya uko nibyo ikikuzanye nicyo koko yes niba ari cyo tujyandane ariko nasanze gukuriya mwana w'umukobwa arababaye cyangwa na yaraje kugutwara afite agahinda kenshi k'ibintu anyuramo by'abantu bamubeshya mu rukundo cyane cyane abana bari muri ino myaka rero babicwa byinshi andi mukobwa mugenzi wawe afite tujyane nkujyane ku muganga be nkujyane aha ngaha ku muganga kagiye mfite umuganga wanjye hariya nkoye akantu kubera ko wagiye ahantu umugabo akagukunda atagukunze wenda no kubera n'imiti undi nawe ukamujyanayo kandi wenda wowe umugisha ufite nta nubwo uhabwa n'imiti ahubwo wari usanganywe ukibeshya so ibyo bintu rero abantu bagomba kubimenya kubitandukanya umugisha kamera karemano wawe n'umugisha wahawe n'umuntu w'umupfumu cyangwa n'umuntu waguhaye undi mugisha ntabwo twe dutanga umugisha nta mupfumu utanga umugisha urawufite nta muvuzi wa gakondo utanga umugisha urawusanganywe ahubwo kuraho imbogamizi zibangamira umugisha w'umwana w'umuntu yavukanye kuko iyi si umuntu ayizamo adafite urukingo na rumwe ariko ukigera ku isi ukiri uruhinja bagukubita urukingo kugira ngo utazarwara za mizozi
urumva bagukubita urukingo kugira ngo utazarwara zino za corona utazarwara imbasa utazarwara izo ndwara zose zifata umuntu ageze ku isi ukigera ku isi rero utangira n'abaruzi ukira uruhinja bakubyaye mu nzu abantu baza kureba wowe uruhinja baba ndi baguha amafaranga ntago haburamo abaruzi batatu cyangwa babiri baje kureba umwana wawe ngo bamuha amaturo kwa kundi bagufata terura kana eh umwana mwiza wabyaye yiririri eh no kwita hari iyo ukigera ku isi rero uhita uhura n'ibyo ngibyo niyo mpamvu na leta z'ibihugu zamaze kumenya ko umwana yagera ku isi ari indwara zizamutera bakadutekerereza niyo mpamvu kimara kugera ku isi n'ubundi no barozi nabo bakora iki baza niyo mpamvu rero mama wawe umwana agombye kubutsiritse nkuko igihugu cyangwa se ibihugu by'isi OMS yamenye ko indwara zizi ku isi niko n'umubyeyi ni wawe ufite umutwe wawe muzima ugomba no kumenya ko na gakondo ugomba kumenya ko umuntu akigera ku isi agomba gutsirikwa amarozi gihe ushobora kugutsirika nta gukozeho kuko hariho abantu batinya kubashyiraho turasaba ku mubiri k'umuti wa gakondo ariko n'umutongero wo gutsirika urahari kuko abantu kera bafite ibisirani bafite n'imyaka ntabwo abenshi bafite kubera ko wenda batambutse n'amarozi baratongerewe imitongero mibi yose nkayikuraho kamera neza niyo mpamvu umuntu batongereye ikintu ari kure cyangwa akakiva n'akagitwara kure ushobora kujya gukuraho n'ubundi kubera ko batakuroze bakugatamitse cyangwa se watambutse ni ukuvuga ushobora no kujya ntabwo utwaye umugabo se ariko babanje kukwegera hari umubyeyi baramwifuza cyangwa umugore wawe bamaze kumwifuza baragira bamutongera umutera inyota y'urukundo no kuguhuza umugutera umuhurwe wo guhurwa uwo wakundaga ibintu rero ni ibintu biri ku isi byeze so uriya mukobwa rero ndaza kumufasha muri biriya bushanete bwe no tumutako twe tumufashe ibintu bikora iki bisubire ku murongo ni ukuvugusha no kugendana n'umuntu afite biriya bintu wowe ntubitwika biriya biri mu bibiri iti n'ibiki byose biriya bigomba gutwikwa ntabwo yabisubira nayo ni ukuvuga nshobora kugendana n'umuntu tuziranye ko ntazi ko ibintu abifite kuko wabibwirwa n'iki wabirondora se wa wasenze se yahima sengesho cyari bukubwire ko ufite uri kumwe n'umuntu w'umuruzi ubwo niyo yabigushyiramo kandi uriya mukobwa ntabwo ari umuruzi ahubwo baramuruzi bamuhaye ibintu bitamufashije kandi icyo yifuza aragishaka ku mutima we ntabwo ari we wenyine ntazi yagiye n'umuntu umutera amabuye nimuhura no mu muhanda ngo uvuge dore wa mukobwa ngo nawe ngo wari ufite ibintu mwese murabifite mu byambariyeho abakobwa mwese muzi guha muhura n'abagabo mu byambariyeho ariko mwambaye umwanda ngo nibyo munda burya nubwo mwambaye ibintu by'impigi hano munda bagiye bakabyinika mu mita ariko itariyo biragutera inyatsa ahubwo ahubwo birakubuza wa mugisha wawe imana yaguhaye niyo mpamvu ugomba kuba ufite umuganga w'umunyabwenge akabanza akakurebera ko ibyo bintu ari byo adashaka indonke adashaka amafaranga ngo aguhe ngo kugira ngo nkundi muti ukuraho ibi ngibi ndashaka miliyoni cyangwa ndashaka ibihumbi ijana cyangwa magana abiri uzabizane mbigusuzumiruye ko nzaguca amafaranga umuntu unyegereye azazi none uyu urebe mukorera ku buntu umwana w'umukobwa sarayafite se namuca ntayafite ndabimufa ariko ndamufasha ntarengese ngo nawe guhita mubwira ko ushobora kuba ubimubwiye kubera business ariko niba ari ubuntu reka tuvuge yuko ari ukubera urukundo ndamufasha azaza we ubwe ambwira ati waramfashije reka dusoze ikiganiro gahunda zindi mfite ndanarakaye dusoze ikiganiro urakoze cyane urakoze mbese nta byinshi mfite nabirenzeho cyangwa se navuga no gusenga imana gusa no gusenga imana ikaduha ubwenge ntabwo uri gusenga gusa yesi no kuyisaba kugira ngo iduhe ubwenge bivuze none se uragira ngo urye utagize amakenga nk'ubu ngubu wagenda n'umuntu uzi ko birabira bifite no gusenga imana kugira ngo idufashe dutekereze ariko ubundi ibyo imana yaduhaye byose yaduhaye ubwenge bwo gutekereza ibintu bimwe na bimwe no kubigiraho amakenga tudafite amakenga ngo niba aguhaye ikintu koko umuntu ukimpaye ko mbona nawe atifashije adashoboye umuntu aguhaye umuti w'umugisha nawe ntawe afite yambaye rugabire n'inkweto zapengamye reka dutashye wakoze cyane ntimwageze iwanjye mu rugo mwasanze hameze hate mwasanze ari nk'unzererezi ari wowe wasinzererezi oya turahabereka hari umupasiteri wanyu usinzererezi imana izamubabarire umupasiteri umwe ufite umutima mubi abapasiteri bafite ishyari yuko saro ngo avure abantu bagakira bakagira amashyari ibyo rero tuzabivugaho yego mbigishe mbere kuko ibintu bigomba kugenda nuko nuko murakoze urakoze cyane nawe Gasaro TV.